Reka rero twihuse cyane tudatinze twongere tugaruke kuri aya makuru akomeye cyane. Ni amakuru yakomeje kugenda yandikwa n'ibitangazamakuru binyuranye byara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva ku munsi w'ejo. Yewe n'uyu munsi byakomeje kugenda bivugwa cyane ndetse birushaho kuvugwa noneho na benshi ku mbuga nkoranyambaga, nyuma yuko umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru Lieutenant Colonel Njike Kayiko na ubwe abitangaje. Icyakora cyo nanone ni amakuru kuva ku munsi w'ejo yakomeje kugaragazwa nk'amakuru y'ibinyoma, kuko yatangajwe ubwo inyeshyamba za M23 zari zimaze gukubita inshuro igisirikare cya FARDC. Ni nayo makuru tugiye gukomeza tugarukaho. Rero akaba hari amakuru avuga ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yongeye gutangaza imibare y'abaringa ivuga ko ari ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yongeye kwikoma u Rwanda, maze noneho bavuga ko u Rwanda rwohereje ingabo mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gufasha inyeshyamba za M23 zimaze igihe zihanganye n'ingabo za leta FARDC. Ibi byatangajwe n'umuvugizi wa Operation Sokora ya kabiri Lieutenant Colonel Guillaume Njike Kayiko ushinzwe guhashya imitwe yitwaje intwaro, akaba ari nayo kuri ubu ngubu ihanganye n'umutwe wa M23. Akaba yatangaje ko rero ngo abasirikare bo mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda binjiye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kari 356. Lieutenant Colonel Kayiko yavuze ko ku wa 16 Gashyantare 2023 ngo abasirikare b'u Rwanda 356 ngo boherejwe ku butaka bwa Kongo gushyigikira inyeshyamba za M23 zihanganye bikomeye cyane n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Agaragaza ko rero abasirikare b'u Rwanda bambukiye ikibumba nta rutangira, maze ngo berekeza muri pariki ya Virunga. Aba basirikare b'u Rwanda 356 ngo bahise berekeza ikicanga muri teritwari ya Masisi guhangana ngo n'ibitero bya FARDC ku mutwe wa M23. Yavuze ko ngo abasirikare b'u Rwanda RDF ngo banyuze ikibumba mwaru bafatanga icyerekezo cya pariki y'Ibirunga nk'uko yakomeje abitangaza. Ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zamenyesheje umuryango mpuzamahanga ndetse n'amahanga ko u Rwanda ngo rukomeje kwinjira muri iki gihugu gufasha inyeshyamba za M23. Icyakora cyo rero aya makuru yose ajyanye no kuba ngo u Rwanda rwaba rufasha inyeshyamba za M23 mu buryo ubwo ari bwo bwose, inshuro zose igihugu cy'u Rwanda cyakunze kubihakana kivuye inyuma. Ni kuwa kane rero tariki ya 16 Gashyantare 2023 muri teritwari ya Masisi FARDC yamaganye ibitero bishya bya M23 ngo n'ingabo z'u Rwanda ivuga ko yiyemeje guhangana cyane n'uyu mutwe mu rwego rwo kurengera abaturage b'igihugu. Umutwe wa M23 nawo wasohoye itangazo usobanura ko ihuriro rya FARDC n'imitwe yitwaje intwaro yewe n'abacancuro ngo naryo ryagabye igitero gikomeye cyane ku bice igenzura ikicanga na Kinyando nyi, kandi ngo noneho ibyo bitero ahanini byibasiye abaturage bo mu bice M23 igenzura. M23 ikavuga ko ifite uburenganzira bwo kwirwanaho no kurengera abaturage b'abasivile mu turere iyoboye, ko nta kindi igomba gukora rero kitari ukurinda abo basivile. Yewe ngo nta n'ukundi byagenda uretse guhagarika iterabwoba aho ryaba riturutse hose. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakomeje gushinja ingabo z'u Rwanda kuba inyuma y'inyeshyamba za M23, nyamara u Rwanda rwakunze guhakana ibi birego inshuro zose Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakomeje kurugerekaho. Reka rero dukomereze no kuri aya makuru. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, komisiyo yigenga ishinzwe amatora yatangiye kuri uyu wa kane kwandika abaturage bazatora mu mwaka w'2024. Mugenzi wacu Veniste Nshimiyimana yavuganye na Depite Jean Bosco Sebishimbo wa Kivu ya Ruguru, akaba na ministre w'umutekano muri iyo ntara, amubaza iby'icyo gikorwa. Kwandika abazatora byatangiye hano muri North Kivu, nubwo twese tutabyumvikanaho kimwe na Kinshasa, cyane cyane ko kari agatsinda gashinzwe kwandika abaturage, mbese kayobowe cyangwa se abagahagarika cyangwa se bakakagira inama yo kuvuga ati ahantu umutekano utaragaruka bagombye kumanza kugarura kwanza umutekano, abaturage bakamanza gusubira mu ngo zabo, abahunze hirya no hino bakumva yuko bagiye gukora kiriya gikorwa cyo kwiyandikisha
mbese bafite nta mpungenge bafite rero ako gatsinda kukahisemo kuvuga ati byose nibitangire muri Nord Kivu harahatari umutekano harabafite umutekano bose nibatangire ba muri Nord Kivu Sud Kivu mbese icyo ngicyo nicyo kintu kiri kutubabaza kumva yuko bataha agaciro umuturage kuvuga ngo leta icya mbere igomba gukora ni ukumusubiza mu rugo rwe kumusubiza mu mutungo we kumusubiza iwe noneho mbese akaja gukora kiriya gikorwa cyo gutegura ati azatora ati atekanye none depute Sebishimbo dufate urugero ku baturage bo mu gace ka Kanyarucinya abo ngabo nabo barakusanyizwa hamwe babandike biragenda gute icyo nicyo kibazo natwe turimo twibaza ariko mu biganiro wenda twaje kubona tuganira n'abashinzwe karagatsinda bashinzwe iby'amatora ariko twita seni baje kudusobanurira ko hari amamashini ibyo bita monikite amamashini mu kuvuga nk'amamashini gagombye kuja hariya rucuru kuja hariya za Bunagana kuja hariya za Kicanga n'ahandi hose hari inyeshamba za M23 ni ukuvuga ayo mamashini barayashyira mu nkambi kugira ngo n'ubundi abo baturage b'abanyarucuru bari Kanyarucinya biyandikishe twasanze impungenge byaduteye ni uko umuturage urimo atagira icyo kurya atagira amaramuko kuvuga ati ngaho mu gitondo nabyuke aje kwirirwa ahangayitse ngo arahagaze arindiye ikarita y'itora urumva yuko mbese ntari benshi barabishishikarira inkambi za Bulengo hari inkambi za Rusayo n'ahandi n'inkambi za Rusheperi nk'abavuye za Muheto kugira ngo mbese birirwe bari kuja ku gushaka ikarite kandi bababajwe no kuba batari mu byabo ntacyo kurya bari kubona ntacyo kunywa bari kubona icyo nicyo giteye akababaro cyane kubona ko leta y'Kinshasa idahangayikishijwe kabisa n'ubwo buzima bw'abaturage bacu ariko aho ngaho Masisi uvuga hari umudepite wahagarariye ndavuga Safari ayobangira nawe uri umudepite wa Kivu ya ruguru kubera iki ijambo ryanyu ritumvikana kandi ari mwebwe muhagarariye abaturage ako niko kababaro dufite urabizirega leta yacu ya Kongo irafite inzego z'ubuyobozi zitandukanye ni ukuvuga twe turi mu rwego rwo hasi rwo mu maprovense cyangwa se mu ntara hakabaho rero ni urwego rwa Kinshasa ni ukuvuga niyo national ifitwe ikuriwe n'abadepute b'igihugu twitamo n'abadepute nationaux ikibabaje ni uko tutabumva kabisa bahaguruka ngo mbese akababaro k'abaturage kabisa bagaharanire hari Kinshasa ubwo rero ugasanga ko twewe nubwo twakariha nubwo twahaguruka tukerekana izo ngorane zose ariko turi mu rwego rwo hasi icyo nicyo kibazo gidufite urareba muri Congo parlema y'igihugu imeze nk'ahita kiriho kubera ko bihugiyeho mu bintu by'amafaranga gusa gushaka amafaranga mbese ubu ngubu nicyo kishe ubuzima bwa fonctionnement y'igihugu muri Congo. Depute Jean Bosco Sebishimbo ndagushimiye cyane ku bwaka kanyuhaye ijwi rya Amerika. Murakoze. Ariko cyo ahubwo se kiratureba biki? Ubucumbitse nuriwe usohoka mbere ninde? Ni rugo ni usohoka. None se reka nkubaze bwana munyamakuru. Je uri wacu na FDL rwa waje n'umwimukira umucumbitse ninde? Twari ubwo twabwa twari ku ngufu cyangwa FDL ni hari niyo ihari ku ngufu ubwo. Ndo mereka nkwerurire EAC nabo nabavandimwe nabaturanye ariko sabanyekongo niba nabo niba abaturanye kerekana none bashaka kuza nka FDL noneho nabo se twemere ngo baje nka FDL cyangwa baje nka mercenaire uzubwira ngo turyamye muri Kongo mu gitondo irucuro na Masisi turi iwacu twajya kubona tukabona haje nk'umurusiya n'undi mujwishe n'abandi nazi abo bantu bera kwa bishyize bera
yewe wa muntu aba bantu koko twemere uwo mwere uvuye mu Burusiya twemere ngo aje gucumbika yuberere nuko adefu naru nuko yewe yewe wa muntu aba banyamahanga niba bacure yase niba arabavandimwe niba arabaturanye niba badushakira amahoro niba banzi bacura bo bera Mercedes niba banzi bacura Federe niba banzi bacura adefu naru niba cura rudi tabara maze ubundi twicere tugani none bwana kanizi.